twongeye kubasuhuza nshuti bakunzi ba YouTube channel yacu Bwiza TV. Uyu ni wa mwanya tugenda tubagezaho amakuru agiye atandukanye. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umugore utari wamenyekana amazina yatangaje ko kugira ngo uruhu rwe ruba rwiza akoresha inkari zimbwa. Uretse ko twebwe mu Kinyarwanda ntazi niba zishobora kuba ari inkari zimbwa, kuko tuzi ko inkari z'amatungo zititwa inkari ahubwo zitwa amaganga. Ubwo muri make anywa amaganga y'imbwa kugira ngo uruhu rwe ruse neza. Ubwo yabazwaga ukuri kw'ibyo yavuze, yagize ati benshi muri mwe kenshi bahora bambaza impamvu ngaragara neza cyangwa se ibirungo by'ubwiza nkoresha kugira ngo uruhu rwanjye ruhore rusa neza, ariko nyamara ntabwo ari ibinyoma, nkoresha amaganga y'imbwa. Yagize ati natangira kunywa izi nkari zimbwa nari narihebye nibaza uko nzagarura uruhu rwiza rwanjye, mbese nari naratakaje icyizere. Nyuma rero nibwo naje kuvumbura ko amaganga y'imbwa yamvura, hanyuma ntangira kuyanywa. Abajijwe umumaro wihariye w'ayo maganga y'imbwa, atangaza ko muri yo haba harimo vitamini A ndetse na E, ndetse anemeza ko haba harimo amagarama 10 y'imyunyungugu ariyo calcium. Gusa Mr. Zaki Arimarai, umwe mu baganga bakomeye, akaba yamaze gutangaza ko atazi niba ibi ngibi yavuze biba mu nkari ari ukuri, cyane ko nta kigo gikomeye haba mu by'ubuvuzi cyangwa se mu bushakashatsi cyari cyemeza ibyo uyu mugore yatangaje ko koko mu maganga y'imbwa habamo iyo myunyungugu. Icyo usabwa kugira ngo ujye ukomeza gukurikira amakuru nk'aya ngaya ndetse n'andatandukanye no gukora subscribe kuri YouTube channel ya Bwiza TV, ubundi amakuru atandukanye akajya akugereraho ku gihe.